Mucyo Samson wamenyekanye nka Sam, akaba ari umukomediye ukorera mu itsinda rya Zuby Comedy, akaba yaratanze na kandidatire ku mwanya w'umudepite mu Nteko Ishinga Amategeko y'u Rwanda, yahishuriye Butera Knowless ko yakoropeshejwe ishuri kugira ngo abone ifoto ye. Ni mu kiganiro cyabereye ku mbuga nkoranya, I mean ku mbuga nkoranyambaga, ubwo Butera Knowless yahaga rugari abakunzi be. Uyu Sam mu magambo ye yagize ati: "Kera wigeze gusohoka kuri magazine za Ni Nyampinga, umukobwa twicaranaga ndayimusaba ifoto yawe, ansaba ko ndibuze gukoropa mu mwanya wiwe. Narabikoze, ndayitahana, ndara nkumanitse mu cyumba cyanjye." Nawe muri 2015 watwaye Guma Guma, nigaga muri senior four, mu mwaka wa kane muri boarding school. Nabeshye ko ntameze neza, nza kureba finale ya Primus Guma Guma Superstar n'abandi bashuti banjye babiri, maze ndafana karahava koko. Knowless ntiyatindiganyije, maze nawe ahita asubiza Sam, aramubwira ati: "Hahaha, yo warakoze cyane ku rukundo pe, it means a lot. Ubu agafoto gakurikiyeho ni ako uzampa nanjye, maze nanjye nkakamanika mu rugo iwanjye. Courage, courage muri byose." Mbibutse kandi ko uyu Sam yatanze kandidatire.